ahubwo wenda iyo iza mbwira Mm. bisanzwe. Abamotari benshi nateze bambwiye ko bakunda kugura inda. Bakunda kugura indaya. Baba zigura gake. Njye narumiwe. Ase nawe iriya nzu bajya bakubeshya mu gisiti aho bakubwiye ko ari yanda. Motari baba bafite stories aho bavuga amazina abantu. Sitita se. Yo, hola my people, turizera ko umeze fresh. N'uyu munsi turi kuri set ya My Life in High School. Dukomeza kubabwira ngo Visit ETS Kamosha nicyo kigo cya mbere gifite uburere mu Rwanda kabisa. So, turimo turagenda turi kumwe n'abo bogara aba ngaho noneho nibo bantu ba mbere barenze muri My Life in High School. Uyu nguyu dusanzwe tumumenyere. Harya ni Large. intumwa y'Imana. Imana. Na nabi cyane. Harya turi kumwe na Serge. Serge. Tugiye kugenda tumuvingamo gake gake tugenda tureba n'ikigo cyacu uburyo kimeze cyitwa ETS Kamosha. Ese nk'umunyeshuri ku ruhande ashobora kuba ataraza kwiga afite gahunda yo kuzaza kwiga nicyo kintu wambwira ati ETS Kamosha bimeze gutya. Icya mbere byo ni ikigo cya TVET. Bivugwa yuko mu Rwanda kino mu bigo bitanu birenze muri TVET bigisha neza, batanga uburere Banarya neza ariko byongeye. Cyane. Uyu munsi wavuye kurya ngo ikinono shaka. Avuye kurya ikinono cyane kimeze nabi. Sombe n'inyama. Iki kigo mana yahaye. Reka amahirafi. Sikore fata. Ndakeka ko iki kigo cya Ah, mbere. director. You know director of My Life in High School. Jambo, jambo. Usaba. Imeze fresh. Wari umufata amahirwe gake gake uvuga ati My Life in High School tugiye kuyikomeza gutya na gutya. Ukubita wowe. Eh? Boye baretse gake. You know director bari inyuma ntuzigera umubona ntuzigera ugera inyuma uzajya ubona akazi nake gake ariko tukugwe gituma urabeshye kuko nanjye ngiye kubirya hose eh ngiye kubirya director bimeze bite sama kuri yanjye yatangazira yatangaza ariko mu ibanga rikomeye cyane tunabayishura niwe decate akose arukose ah twatirimo tugenda tuganira n'intumwa y'Imana turi kumwe na se ntare batinya kabisa Ngo niyo umuntu wabiri urya abana barenze mu kigo. Barambeshyera barambeshyera. Havuyemo abakozi. Urundi wanjye se. Akubitamo bakwiye ku isi. Ariko niyo uheruka gutireta dore imbogo. Dore imbogo wagiye ntabwo umuzi. Imbogo bava higa hano. Dore imbogo. Iki kigo nicyo cya mbere gifite kuba ari cyiza. Gifite abana beza by the way. Urumva. Abana b'abasirimu kabisa abana bo mu mata abana b'umunyama ntare batinya so director nirebanga mudufite muri My Life in High School ibanga ya ntago narimena ariko kandi ari ibanga okay no ni iki muduhishiye cyase simbaza gutya nuwe tike tuwayishiye ibya bindi improvement yo so ni anakegashya agashya kuko nahandi uri akabona Sinavuge. Era ko ana kavuga ntacyo bitwaye. Niba amanisha akazi, ene amabanga y'akazi. Yego. Yeah. Ari umuntu ambwiye ngo usa ngo ari umumotari ngo mujya guza amandi kuri Kimironko. Kimironko. Arye ni utuye. Nyamafa. Nyamafa. Kuri hutiye wenda ari yo mpamvu. Ari yo mpamvu nakubonye. Okay. Ako no byose tu turavuze. Eh? Tu turavuze byose. Fo. Ariko buriya intare batinya. Tubwiye nka story imwe umotari yakubwiye kumva arakubeshya abamotari bagira story kabisa muvana bo mumvanye nko mu mujye kujyanye hazaki yabwiye bagabaga numva yandeshye ahubwo wenda iyo iza mbwira bisanzwe abamotari benshi nateze bambwiye ko bakunda kugura inda bakunda kugura inda baba bazigura gake njye narumiwe aze nawe iriya nzu bajya bakubeshya mu gisiti aho bakubwiye ko ari yanda abamotari baba bafite story zabo bavuga amazina abantu Sitita se, si ya leta buri. Hari umuntu bajya bakunda kubeshya ngo niwe nyirayo. Nawense. Umwana ntabwo ari tabune. Ndende. Kwa posi. Rero kwa posi. Ntabwo gitega moto. Ndende wo mu gipangu ntabwo njya tsoka ibyo ntabwo urabimenya. Ntabwo wamenya uko bimeze. So, bafite. Shie. Ande wanze wati danje. Danje na mwa. Mwa. Hegereye wa. Mwa ni mukandeshere. Bari kumbeshyera mwana. Aha twari turimo tugenda tumuvinga tureba ikigo ubundi dukina mu My Life in High School uburyo kiba kimeze vibe kiba gifite so director ari abana bari kwiga senior 3 senior 2 bababona test kamushaka bati ah so ikigo ko kimeze fresh
nibyo koko cyangwa ari aribyo batwereka ntibe bari byo koko ari icyo se aho nta montage ziba zirimo ariko ako dukina impinde mana iki kigo ni cyiza bwo se ibona scan tire ya cyo nda cameraman se nkuza cameraman ako sa nk'umuving urihe kwa birabiti eh baraje bacishe mutwo dushusho babereke ibiti bihari tanga kayaga keza cyane ni cyo kintu tubarusha bande abandi aho si gitabarusha yangu tustuwe kujya gasombe uzonoreka ukarya ari kera ari kera ngo barya neza kurusha ngo ajya gasombe arije jo menu ejo sa nibiki nyuzo niki menu akamenu kejo ejo mwanigi ari igi umuceri n'ikivuguta cyane kavuguta ejo na kavuguta umva sikije ikivuguta n'injumbo kona bari neza se ari n'umwana abamaze imyaka 3 yiga ibyo batabize rero muze mwige neza murya neza niyo mpamvu mugira amanota meza ashaka Ese warya nabi tuzatsinda reka nkomeze mbereke n'ibyumba twigamo kugira ngo director wowe gukomeza kubite script mwazibonye script director bazifite kabisa abazifite so ibi nibyumba by'amashuri turimo tugenda tuzengurukaho niho level 3 yiga harya dufite ayo ma trade man dufite food and beverage operation ari twakwita ubutetsi mu Kinyarwanda networking sod ndetse na masonari na wood technology wood technology bora byo kubaza n'ibiki byose ariko haba na short course n'ama short course Okay, so dukomeza kubabwira mukomeze mudushyigikire muri My Life in High School ni project mwakunze. Bruce ntukagireba uva udakanze like, share cyangwa comment. So ni ikosa rikomeye cyane kabisa. Ugerageze ushyigikire nyine abanyeshuri kabisa. Ntuve utabikoze. So aryo ukina witwa Serge. Mboga rugakina witwa Large. Large ntumwa y'Imana kabisa. So uyu munsi rero mwakoze. Mwakoze reka dukomeze tuzenguruke mu gace tugenda tureba uko bimeze tutabibagije ko icyo ari ikigo cyigisha uburezi tanga uburezi kigateza n'imbere impano z'abantu z'abanyeshuri bakigamo cyane baranabibona My Life in High School irabigaragaza irabigaragaza mwakoze cyane so bakunzi ba MNTV show gahunda ni yayindi twari turi kuri set ya My Life in High School kudufashaga pause hari abari bagiye kurya turabategereje nyine twebwe turacyabirimo kabisa so murabibona nyine ko ibintu bimeze neza twizere ko mwabyishimiye ko turi kugenda tubakubita ibintu birenze mu minsi ngo twakubita My Life in High School buri minsi ngo urabona ko bimeze fresh turizere ko bimeze neza araba komeza kugenda batubaza ngo Brian aba nibanga twebwe ubwacu tubayishiye ngo kariza ngo what's going on iryo nibanga twebwe tubayishiye nibanga kabisa uwe komeza kurikirana My Life in High School uko yakuryohe mu bihe byashize n'ubu ngubu niko ikimeze abo bose barahari nuko ijya gukitaragera ngo baze ibintu bigende bimera fresh wowe kurikirana n'umubyeyi ukomeza kureba ibintu mu filime kabisa ari wowe utera intambwe ya mbere uza gusura Tesco mushi naga ari ngombwa ngo uze ngo ujyane mu mwana wawe visit kabisa sura urebe view nziza wabonye ntanu heza cyane kabisa so mwakoze cyane kudukurikira mukomeze mu ryo herwe n'ibiganiro tubaha na filme tubaha by'umwihariko mu checking kuri TikTok ni Meraneza TV show platforms zose tumeze fresh boom.